ngiye kuza za miliyoni nkwesheje telefone. Umva Fabri, aya mafaranga yohereza mu bice batagukata dore bisigaye bihenda. Ntugire ikibazo, oheza na Airtel kohereza n'uburi ku mirongo yose. Erega ubu ngubu na Airtel ni zero. Ngo iki? Fabri, aya mafaranga yohereza ukoresheje Airtel Money. Uzi ko bisigaye ari ubuntu. Ngo nguki? Maze no ku mirongo yindi birakora. Kohereza amafaranga ukoresheje Airtel Money ni zero ku mirongo yose. Into a world of fashion with Jiva Collections, your home of quality style. Jiva Collection. Twigira ku ruganda tugakoresha. Samsung True Phone True Solution. Waruzi neza yuko ugura telefone imwe ya iPhone bakakongeza indi ya A05 ya Samsung. Ahanga ni ibintu byiza kubindi. Duherereye rero ni mu mujyi muri Stawa kuri ground floor ahantu harebana no kwa Rubangura. Ugura telefone imwe tukongeza indi. Izi nimero za telefone nizigomba guhamaga igihe cyose. Ese warubizi ko dufite izindi promotion tuba turababwira ni nyinshi cyane. Ibyo tubafitiye nakarusho. Samsung True Phone True Solution. I see. This is your brag. I see. Iyi nagari yo brag nyana Aizi Byamucanze. Kwanza banze kuri tukora. Akire. Byamucanze. Biyo. Ntabwo nshaka kuzana amahane kuri anniversaire. Ariko abarozi baranye usanganye n'indubarozi. Mwagaka umusira ngoma kwishura n'indubarozi. Aizi gabanyamagambo turi kuri anniversaire dukeneye kwishima dukeneye kurya isuku ushaka kuburwaye mu sibyo. Aizi Atari ibyo no mfite anniversaire yaje ndamamvi. Namamvi yo gukora tsema. Kazi nawe karibu. Kazi yawe ni hii. Wewe ingia mukazi. Akire. Ini yose pisi namufu. Ni hii. Aizi. Warese gutesha umuntu umutwe. Gusaka kanyu bayi. Mbaye iki tutari kubo. Turi mu Mata mara kubwira toka hapa. Genda nyine. Hari kindi kintu ushaka hano sibyo. Merci kuba warakase keke saba. Ikirori kingine turagisigaramo. We enda Byamucanze. Agusutuko ubu ndagenda gutekana ni anniversaire yanjye kandi na keke ndi kwibona imbere yanjye. Biravuze ikise. Ine bivuze yuko anniversaire yanjye ngomba kwicanga iserebrana namwe. Muturu umuryango. Sikia eyes. Umuntu arafa. Baragenda baramuzika baramushingura hariya. Kisha abasigaye mu famille barakura mabrushete mamushikaki makuku yeye araryamye hariya nawe yifata hivyo ukomeza kutubihiriza tuko muri akanya napfuye twe turaba kumusonja amavuko unyica ni kumusi wawe wa mavuko lakini ntaguri hano twe turakubara nka udahari none ko mumbara nka ntari se kucimwa nkurishije keke twanishima mukanandi ndiyo urikuya ngo uryoshe Kigali uko sa pilipili urameze nk'urusenda turashira mu biryo kugira ngo turye tu hakindi ngo abantu bavuge mpa ku munsi wose mata Aizi nkawanta wisi nawe igihe kimwe nakwifuza wisi nawe wambwiye ngo nawe akoresha inoke kwanza nawe wahisemo n'amarozi kugira ngo numvuge akanyamise muhinduka Aizi banze unege amatwi ikintu kimwe nakwifuza kuri sabukuru yawe ukunyumva neza kugira akazi keza akazi kagakora umurava ugakunze naguhimana mu kazi yego kandi ikindi kintu kugitega amatwi boss kumva ikina kubwiye kandi boss ine mutega amatwi mu none kucyo bwana ubumve marani bavuze kangahe Aizi nakwambia toka hapo uramfata neza toka hapo no kumve nabi wagiye mu Pita mu kazi mu magafone ka toka aguca amahoro akuvame uba muzima wa kigwaryo uba muzima ibi ni ibiki reka ukuntu bisa bame ndagushyira ino panu ku mutwe nutavuga ari ibintu bikurenga pe. Birakurenga se mu bice barugara amafaranga yawe wanjijiwe. Ubu se wayi nimba bikurenze ngiye bimeze gute? Cyangwa ushe yipana ishyuye. Reka uyu mureti wabaye.
uyu ni umureti ni igiki wari uri hehe wari uri nari ngiye kugura akarungo gatoya. Akahe karungo mabere kamagi ngo mbangiremo. zibaho ngaho magi wari kwishyira hehe wamaze kuwuterekaho ako wagiye ushaka ibindi bintu beshya bame igihe maranye nawe uzi ukuntu kingana yego wari uri mu biki kugeza aho umureti reka ukuntu wabaye reba nuva no kupana ntakubegeraho bwa nyuma ni umuntu wari umumagaye kuri sako twari twarapanze gahunda y'ukuntu bazampa inguzanyo noho njye nemo ndavuga nawe mabwira ukuntu mabuja wanjye yaba ari we muntu nzashyira ku ifishi akazaba umwitangiza wanjye mabuja wanjye wowe njye mvukana nawe harwo ndi nyoko wanyu wa mbere umwishingizi ninde sibyo wabikubwiye bameka nkubwiza ukuri uyu mureti ugiye kuwurya umeze gutya ndeba ukuntu umeze reba urawurya ubumare siko bimeze wowe uzi ukuntu guhaha bivuna kuva wakura wowe wari wihahira n'umunsi umwe yego cyane niyo mpamvu ukina n'ibiryo by'abantu ntabwo uzi ukuntu guhaha we bivuna reba ikigori gishaka siko ntabwo nyirimo ukamaze nkubaze gaze uzi ukuntu iri kugura mabuja ku kigo gaze uzi ukuntu iri kugura wamaheru we usize ucanye gaze ufashe amagi uzigura umva uburyo unyangirijemo ukuntu bungana ntabwo nta n'umunyoro urimo none se uri kubimbaza ntabwo ariwe na rimwe ngo ushyiremo amagi n'ibitunguru uyu muriro umeze nk'umubirizi uyu mubirizi rero urawurya kuko do reba wenda ikigoryi gusa bame ngiye kukwihanganira bwa nyuma n'ubwa mbere ninongera kubona wakinnye n'ibiryo uzamara ukwezi hano udahembwa utarya nushaka uzagende guhibe bazagufunga wumvishije mbesire gusa wowe bame hari igihe mba numva nakuniga ariko nakibuka ko nakubyaye byonyine ko nawe urantengushye uhise ushirira ako kanya nkijya kwitaba telefone gusa nta n'iminota ingahe maze no komoka mu pano tenye ni pano wanze no kuvamo ako nanjye ngamba boza amafuti sasa iwe kata uburetse udakata nako kwanza kata mu hano muri eyes neza turi muyimbe na mimi nebachezeye zamaga kongomana kata keke sha kata nanya kanje munanya kata keke sha nona tuwe sasa ona hii ni lofa wewe none se si yaje twembise wewe na nani abasigaye okay gisara toka na wewe akazi kawe kararangiye toka hapa basi nakwambia toka hapa basi nabwo ngongeye kubikuko atuko nawe amatuyu ntabwo bari byo gukima niyo umuntu atanganye namwe wowe urafata boss muzima nyiri uruganda ukamusega keke wowe nyaka cyokora abagome baragwira nibwo bwa mbere ku isi nabona abantu baserebura anniversaire y'undi muntu we atayirimo bamwirukanye bakishimira intsinzi y'umuntu n'imyaka amaze ku isi kandi we barimo kumwica mana mbabarira uzamanire bano bagome ariko se ubu nabarenganya ko nanjye bino bintu nigeze kubikora mana niwe uzi byose
Mana bino byose mbishyize mu biganza byawe. Mana nyibuka nk'umwana wawe nubwo nigeze kuva mu murongo. Nyibuka nk'umwana wawe Ice. Mbabarira Mana sinzongera. Amen. Bitewe makuru Gatipariye yambwiye ngo agiye ku ruganda ngo arahita agaruka simbizi. Agiye ku ruganda? Ko yaba yihuse cyane se. Wamushakaga? Nari mu kintu cyane. Wamuhamagaye kuri telefone se cyangwa ukamutegereza nta kibazo. Cyane ntabwo byihutirwa urabimbwira nza kubimukubwira. Ati umeze neza. None se ni gute wagiye mu kazi kandi igihe kitaragera? Ugiye wakagombye kuba waragumye mu rugo ukita ku mwana. None ngeze iwawe numva ngo wagiye ku ruganda. Oya rwose. Rega ugomba gufata igihe ukita ku mwana ukitaho ibyo bintu byose. Kwihutira akazi ntabwo ari cyo cy'ingenzi. No. Icy'ingenzi ni ukubanza ubuzima bwawe tukamenya ngashoboka ko bumeze neza n'ubwo umwana bumeze neza. Sawa. Garaje? Oya, ndaje njya kumusanga ku ruganda. Ahubwo umwana ameze ate? Umwana ameze neza, imaze kumukarabya muryamishije muri ka kantu hamwe. Arakomeye nta kibazo. Wamurebye se aho? Oya ndikihuta. Ahubwo hari ikintu nshaka kukubwira, ugomba kumfasha. Nshaka ko ufasha ukazajya mu makuru y'umwana umunsi ku munsi. Ikintu gishya cyose kibayeho ukambwira. Ndumva urabizi nta kintu kibi ngambiriye, ariko nkeneye kumenya amakuru y'umwana. Ngiye akaba ngiye guha? Nshaka ko rero uzajya. Nisi kuna nimero zawe ngira ubwo nzanyagwa. Reka ngiriza. Karenga. Chirashi. Nanarwara nanarira njye mwita nkuhamagara. Iyo ngiyo ni yanjye. None nyine buri kintu cyose amakuru yose yerekeye ku mwana ugihambira. Sibyo nanjye tuzabana neza. Ahubwo uhembwa ngaya? Mabujamimbaga 20. Akabakiri ngo mufite amafaranga we. Yes nayanjye. Nayi mushahara. Oya, sinijye guhemba. Nabwo ari umushahara nayo nguhaye kugira ngo ubumeze neza nawe. Ariko nawe ukigira gute? Umbwira amakuru y'umwana, amenya amakuru y'umwana hakirika. Sibyo? Ndizera ko ari kugufasha. Zajya guhamagara ikintu cyose nzajya mpita nguhamagara. We nta kibazo. Ubwo ngubwo ukomeze wite ku mwana. Murakoze. Mwanda mwiza. Wazanye imodoka? Swing! Amafaranga we. Yesu we. Umva. Njye muha amakuru haje. N'umwana niyo yanakwituma nzajya mpita muhamagara. Buri munsi uko azajya azajya amemba.
ariko ko umeze nk'umuntu bwavuye ku gihe umeze nk'aho bwavuye ku gihe ntabwo bavuye ku gihe mabuja ndacyari ku gihe ngewe simukadi yashyushye ariko simukadi yashyushye aga ntabwo nawe umaze gukora ibintu nka biriya bintu nakoze ngo ubone ko nkiri tayari ariko bameka nkubwiza ukuri usibye kuba wenda ngewe nkwiyumvamo nka musaza wanjye musaza wanjye ariko nawe wenda wa kure cyane muri famiye kuri wa hafi w'ikimara ubundi yanza ko atari uko nkwiyumvamo mba nagukubise mba naguteretse iriya pani gishyushye natana nakwirukana ni ukuri ndagusabye noneho ndakwinginze ikindi gihe cyo ntabwo nzaba ndi kukwinginga niwongera gukora ibintu by'ubumara nka biriya nzakubabaza shawe ukunyumva ndakumuta kumva bame nanjye nta mutima wawe mba nabikoranye ubu uri mu bujajwa wazaretse ubujajwa kuko uri umugabo cyangwa ukajya wiyambariye agakanga buriya wiyambariye agakanga ukajya wirirwa wakenyeye ukajya mu bujajwa ntabwo byose nta kintu byaba bitwaye uzamuhitemo kuba injajwa kurema ipantaro sibyo ntabwo bijyana ubujajwa n'ipantaro ariko bamenye cyakora mu buzima ugerageje kwihangana kwanjye ubwa mbere nanjye byantunguye ubu ngubu ntabwo ndabyakira impamvu mbona nashyushye rega ntabwo ndakira kuba nakora mahajabu nk'iriya none mbone wanditse mbone nta kibazo na kimwe kwihoreye pe habura rye mba nabyutse neza cyangwa amahuriro ni uko muri tutari uwawe oya si uko utari uwanjye nubwo utari uwanjye ariko ari amagi yaguzwe mu mafaranga yanjye nyegereza iriya pano ndaje mwitekere uyoze neza ntukoreshe ikiyiko utajya kuyiharura yoze neza ndaje mwitekere umbabarire ugendane nanjye turi kumwe Yes, hello? Metre. Shametre uza agahinda mfite metre ntabwo umeze neza pe. Shametre ibaze ko abantu banga bifashe bagafite anniversaire yanjye akaba aribo bantu bari kuyenjoyinga. Ngo? Sanga ndi mu kazi ndi gukoropa amatoilette. Ese bakora anniversaire uraho ngaho ntuyigemo kubera iki? Ibaze ko nabo bari kundira keke metre. Umunsi anniversaire yanjye metre. Okay. Ba. Ibyo ntago ari byo by'ingenzi cyane. Noneho ushobora gusohoka? Uri hese wowe? Ndi hafi duhurire ku muhanda ruguru ho gatoya yaho ku kazi wanyu. Handi ku muhanda mabuye. Okay, sawa reka. Azunda y'ubukuntu. Okay, merci. Ngwino tuhahurire vuba nta kibazo. Sawa bye.
bamenya bame ubwo ntabwo uri kumva ubwo ntabwo yakora disi ntiwabuze byose urayogeje wajyana ntabwo yari yashiririye ubundi barakubwira ngo nukora ikosa tugerageza usibanganye ibimenyetso ubiyipa ntabwo ashaka niwayihumuriza ntayumvaho muri sha irasa neza pe umva rero yishyire hariya umanagurire hari ahantu hatakaye biriya bintu nurangiza ugende kwa Claire akumere fanta ebyiri nziza ubuhe bwoko koka na orange zishyushye zikonje ko zishyushye fanta zishyushye hano n'indoze nini no cyangwa ntoya bame hano tunywa izihe fanta situgura ibinini mu macupa se ritiko cyangwa genda umubwire ngo urashaka bame nakubwiye ngo cyangwa ngo tugendane turi kumwe fanta binsigire byose ku murongo aho ngaho ndaje mu bitego Nikora kubera icyo waje hano ku kazi uracyari mubisi uracyakeneye gufata iminsi ukitaho ukita ku mwana ntabwo byari ngombwa narakize yewe usubwe narakize njye meze neza ntabwo urakira kandi njyewe meze neza ese wabonye ncumbagira sinzi niba bacumbagira ariko oya ntabwo urakira meze neza njyewe nta kibazo sinjye se mba ndi kwiga umwana se umwana aracyari muto cyane ndetse umwana nazamutegereza kugeza ryari okay niba utekereza ko ari ikibazo cyane ku kazi nta kibazo kirimo oya ntabwo ari byo oya ibintu byose turabikavanira rero aho kugira ngo uze ejo uzatangire kugira ikibazo hano mu kazi cyangwa twumve ngo umwana wawe yatangiye kugira ibibazo kubera kukubura akiza nuko wajya uguma mu rugo yambura se gute nzajya ntabanyuka ngende murebe kumva ko n'akazi utagakora neza uyaha nzajya nkakora neza byose mbishije ku murongo n'umwana mwiteho gute udahari ntabwo bishoboka nese ubona njye wa mbere waba ubyaye kandi nkakomeza akazi uri kugira se ngo ngende ngume ku mwana mpaka si igihe kingana yes ntabwo byakunda ubu se umwana azamutegereza mpaka ageze imyaka ingahe bavuze ngo agire imyaka ariko ubu ngubu muri aya mezi ya mbere uba ugomba kumwitaho ese ni manager waguhamagaye ninde kuko ndabona wagira ngo bagutunguje gahunda bagushyiraho pressure nta pressure nazo ngiye nizanye nari meze neza n'umwana ntabwo nkeneye cyane mba namwitayeho kandi umwana wanjye ntabwo yiyenza umwana ungana kuri aso gusigira umukozi ariko uyu mwana w'umukobwa mbona asa neza ubu ni wamuteye inda kandi mbona ameze nk'umuntu witaweho cyane kuko uburyo asa ntabwo asa n'umuntu wasonzeye ku kiriri ariko aya makuru ngomba kuyamenya mama niwe wahamagara telefone ze mu kabari nawe bakakumbwira aracyari umubyeyi w'iminsi mishya aracyari mubisi reka muri itegeko ry'umurimo hari iminsi ryemerera umubyeyi iyo irangiye ngo nabwo barasura mu kazi ariko yarayirangije oya ariko aracyari kare ntabwo ayo mategeko ntabwo ari ihame twebwe tugendera tugomba kugira iyo flexibility mu bintu byose iyo umubyeyi yabyaye akabona umwana ashobora gufata amata agomba kugira
mushakire nyine kandi we mu kanya niwe uri kubwira abantu bavuga ati iriya minsi igihumbi ya mbere muyubahirize umwana niyo mpamvu muri poza simba akagenda akamubaza kandi akazi ntabwo gapfarega nta kintu bitwaye bivuze ko ari wowe muhamagara none nawe yabishaka uretse ko hano akazi kamaze kuba kenshi kamutegereje reka kuri poste ye buriya nubwo tuvanga abandi bamufasha ariko kuri poste ya Latifa niho hantu hari akazi kenshi kurusha izindi departement zose manager urabizi yuko mu kazi nta muntu kampara ku buryo aramutse adahari bon dushobora kudapfa n'iriya minsi urabizi yuko akazi karakorwaga kandi dushobora no gushyiraho n'umu intern ariko mu gihe yiyumva kumva afite imbaraga zo gukora kerega nta kibazo ngiye imbaraga kandi akazi kayenzanya ngakora kandi ubu buzima ari mugeze ngo zarangira ryari buriya ashobora no gufata amezi 8 cyangwa 10 akimeze ariko nta n'ikibazo gikomeye afite buri sarati hari ubwo umwana watama amata oya amata yo si ukugira se amashereka nta mashereka urayamusigira urumva n'ibyo bintu ntabwo byizewe oya birizewe biri international ni ibintu bisanzwe pita abantu bose bari bikora we n'uko utabizi shereka njema warembye sorry mwana wanjye arwaye ikigorwa kanguha akaji sirika akanyota sibyo wihangane sheri wanjye kobwa yanjye ihangane weguke sibyo egukaho gatoya egukaho gatoya nguha akaji ihangane mbere sheri sibyo ihangane dore nta kintu heruka gufata mwana wanjye sibyo ihangane iyindi nshuro imwe gukomera kabutuza umwana wanjye arwaye iki mwana we amasengesho ndi gusenga si koko si kugishyushye ariko uyu nawe sharakabye asore uwo mukobwa ajya umureka ni mukuru bihagije niyeguke yicare afate umugati n'icyayahe cy'inyamira yica wandeteye umwana koko nturi umubyeyi ntabwo uzi ukuntu abana barushya arwaye wamuretse nkakora ibyo ngomba gukora nk'umubyeyi sore niba atari trauma ufite uyu nguyu amaze iminsi ngaho arwaye kuki yabonye imbaraga zo kugenda akicara agatereka umugongo n'umutwe bakamusuka yarangiza nabona imbaraga zo reba ese umuntu ntibushobora kuba muherukana mu masaha atarenze 2 kandi ukumva ngo arapfuye hanyuma kuva aho yarwariye kuki yemeye ko bamusuka ko yari yicaye ameze neza atararyamye bamusutse aryamye ubwo yari yijajaye nyine kandi umubiri byadahatse n'ubure niyijaje arabyuka arya dorara ese wajya ugira impuhwe ubundi sibyo ni ibiki uzanye ko mbona uzanye umugati kandi nagutuma imbere usubona ari bubimire na ji atari kubasha kuyimira uri kumva ushaka umurete uri kumva naniwe kuwuzana kuko nabyibagiwe nese byagenze gute ko rero nakubwiye ko ugomba guteka umurete urumva wawushegeye nkuzane niwo mushaka ibi ntabwo yabishegeye nakubwiye umva nyiranuza we ntabwo wabyuka ngo urye nakubwiye icyo umurwayi wanjye yifuza umwana wanjye ntabwo yashobora imigati ndaje ngukuzanire disi we ariko ngo nta mwana ufite n'uwanjye mbona iyi migati mwayitaze ku izuba ry'intaragahanga abantu baha bagiye bagiye impuhwe ubu se umugati n'umureti bihurira he kuko ari igihe mwigira nk'aho umuntu aba yabimye ibiryo akira agaburira uwo mwana wawe ese reka mpoze ubwo waba uri mukase umuntu nta nubwo wagira impuhwe ubu umureti ushiririye wumva guhuzanya kugira ngo umwana wanjye burye bigende gute ntabwo ari bamenye wawugize gutya si bamenye wawugize kuri none se nkawe mugore mugenzi wanjye dufatanyije muri uru rugo iyo ubonye abikoze gutya bigenda gute nta nubwo wabasha guteka undi mureti byibura ngo uzane umureti bwa rimwe so reka nkubwize ukuri rero burara nakwihoreye mu byo dufatanyije byose ntabwo harimo kurindagira ko ubwonko ufitanye n'aka gakobwa kandi se n'ubundi nuvuga ngo umwana atangira gufata imfashabere ku mezi 6 ariko biranashoboka yuko
we ubwo basha ugatari atari n'amata asanzwe ubwo abasha kumuha amashereka akayamusigira kereka yagize ikibazo cyo konsa kandi ntacyo afite rero mu bana okay ubundi so na retive yabura amashereka ibyo babireba gute mwana yego biragaragara umuntu ufite amashereka zo n'umuntu akamwibwira si ko na mata amashereka nagava mu matama yago bikose umuntu ufite amashereka aba afite n'imibereho myiza bigaragara ndetse aho nari umubyeyi wasozeye ku kiri ahubwo ni ukwibaza ngo ninde ushinzwe kumuhemba kumenya ngo ntahembwa n'umuntu umwe nibyo rero ntabwo bose kazi kuko ahubwo abonye n'undi mwana we yamwosa ubwo njye nagize impungenge yuko ushobora kuba hari rush baba bagushyizeho ariko niba nta kibazo usaba akose Peter ko ndi kubona ari gukunda uyu mwana cyane ibintu ni amahorora ukuntu anyitayeho ukuntu ari kumwitaho nawe ukuntu aramutse amenye ko iyi nda ari iya Prince noneho yanyica pe